Aho noneho nk'umurenge wadufashije kubona ikibuga n'ibindi bikoresho twari dukeneye. Noneho tukaba turimo no gushimira na GCM TV. Arangira nshimira GM TV yahabaye kugira ngo idufashe kwerekana uyu mupira. Umuntu ufite megabyte, ndahamya neza ko awukurikirana mu kanya gatoya kuri YouTube. Noneho amarushanwa ageze ku rwego rw'akagari. Aba akagari ka Nyanza kazahura n'akagari ka Gahondo. Rusange match yagenze neza, ariko ikitagenze neza, arbitrage. Mu muryango wa FPR Inkotanyi, nkaba ndi muri komisiyo ya discipline, ndetse nkaba nshinzwe n'iyi mikino mu rwego rw'akagari. Ndabanza gushimira umurenge wa Busasamana uburyo wateguye amarushanwa. Tubamenyesha ko rwose izi match muzakomeza kuzikurikirana kuri GCM TV. Ko Nyiragongo aba mu makipe atsindwa, aba mu makipe atsinda. Muri makeya rero, ndashimira GSM TV ikora ibi bintu, kuko aba bantu iyo batubonye hirya no hino bahita babona ko amakipe yacu ari mu iterambere, ari ku ikoranabuhanga nk'iry'u Rwanda rigezeho. Ahatatse, ariko ndabona umusifuzi yivuguruza ari uwo gukorerwa n'abayobozi bo mu nkengero z'umujyi. Ahatatse, ariko cyane arabonaga neza cyane kwa Gerard. Gerard atatse, Gerard arazamuka, Gerard afata neza cyane kwa Gerard, atatse neza cyane kwa atatse, atatse, atatse neza cyane, atatse, atatse Gerard, Gerard ukaba Gerard ku mupira wo kwegurwa n'abayobozi bo mu mujyi bose ndetse ku izuba ryinshi cyane. Bavuze ko kigarukira niho duhagarara. Musubize. Mukava hariya mukajya gukina mu kibuga cyacu. Basenga arabatsinda igitego, arabumwihereye buretse rero batanga ipasi. Buriya nawe agiye kudusanga. Ibintu kinini cyane ibyo mu cyaro. 3. Wamaze guhindukira rwose terabaro reka turebe tureka ku mutwe hagati mu kibuga tanga pasi nomero 5 reka turebe muri zungukiro nomero 6 reka turebe muri zungukiro ekipe neza cyane ekipe reka turebe muri zungukiro. Ariko bari kwishima isifura y'umusifuzi bari gushaka kwisifura kandi burya umuntu agomba kurindira isifure ahubwo agashyira paka w'umusifuzi bamwita Chance Internationale mubi cyane rwose yaravuga ati byararacangaga kera ngacanga n'ibyatsi kera n'ibyatsi burya najyaga mbiryamisha Imana rwose bacana n'umuriro reka turebe akiraryamye aterekosa arashota biranga adashobora bwoniwe reka turebe atasiyo imbere reka turebe bararwanira korohereza baro cenga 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 atasiyo ishoti rirerire aburo wataka ishoti agashoti kabana arasuka biranga atasiyo reka turebe birakomeye cyane mu rubuga rw'amayira atasiyo hagati. Hanze. Wicaye nabi. Yuko nanjye nshyira mu ifoto yawe. Akiri inyuma tubibaze uko ino match ari kuyibona rwose. Nice Alphonse. Nyoka nyoka zombi baziga gukunda bacu natwe tunyamubona mu mupira bimeze gutya. Nice Alphonse. Umuyobozi wacu. Attention, libération, hanze gato, habura kumvikana. Umupira wawukora neza cyane, azamu, umupira wawukubise, atataga, azawukora neza cyane, aragiye, aturuka pasi, atatu, reka turebe Bosco ari ku mupira utamugeraho, reka turebe. Nomero 10 arazamuka, Abyanjo, atatu Gerard cyaba imbaraga, Gerard aragucenga, Gerard ku mupira usiga inyuma, Gerard reka turebe Gerard arabacenga, Gerard bose uko ari babiri, Gerard acomeka pasi Bosco arayicenga, atatu Kepa arawufata, aka gashoti kabana ati ntacyo karwara, aka gashoti ntacyo karwara rwose, utu njyewe najyaga nukugisha. Imana umupira warenga ariko ni uwo kurengurwa n'abayobozi bo mu mujyi no mu irushanwa bamwitane atatu umupira muremure ariko hano oruje rwose igaragara n'amaso y'abafana nubwo bayiboza barivuga rwose ntabwo hari abakiba ku manywa y'ihangu. Ariko MC Neymar ino match kuri ubona iri kugenda gakeya, hari kubura iki? Abakinnyi ku mpande zombi cyangwa se abatoza bahindura iki rwose ko muri match iri kugenda gakeya? Gusa icyizere bombi bafite nuko bari kunganya ibitego 3-3 buriya, nubwo abayobozi bo mu nkengero z'umujyi rwose batsinzwe igitego, ariko bari kuvuga ko bari kunganya, nicyo cyizere bafite rwose ubu mwaka cyangwa. Ariko ndabona n'ikibuga gisa n'icyabatonze, akantu rwose k'ikibuga kabatonze, sinzi rwose uburyo bari bumenyere ikibuga. Ariko urabona ko habyara hariya rwose muri defense yabo hari hakina Esperance hajya hariya, nubwo babuze umukinnyi Habimana ukomeye cyane ariwe kapitene wabo bagenderaho. Oya rwose Habimana azi gukina neza cyane, nubwo wenda uyu munsi atabonetse, ariko no gukoresha abandi ntabwo batsindwa ngo ni uko umukinnyi we yabuze umukinnyi we. Omega ariko umukinnyi Gerard awusha igitego kidahushwa rwose, atazariruka umupira ushaka kwimba ushyira ku gatuza ariko ananirwa gushota mu izamu. Tubibutsa ko ino match rwose igomba gukurikiranwa live kuri GCM TV. GCM TV rwose nayo yarahabaye, mu gihe namwe muyibereye hari indi televiziyo rwose igomba kuba habereye Samuel bashaka kwamamaza rwose yatugeraho akareba n'ukuntu yajya ashyiramo n'akantu rwose tukabibwira imbaga nyamwinshi y'abantu. Dukunda Kanyenyeri, subizi. Abayobozi bose bashimisha abaturage atatereka turebe nomero 10 bamwitange. Tugaruka mu kibuga neza cyane, aya reka turebe mu kibuga hagati, nomero 8, nomero 8 twakoresha neza cyane, cenga atatu ariko ndabona barariye ariko atatu bamwita Jean Paul. Jumango comes my shop rwose, ariko mbona abayobozi rwose tugaruka mu kibuga neza cyane, abayobozi bo mu mujyi rwose bacurutse ikibuga bakambitse imbere y'izamu, amashoti acaye ku mpande z'izamu gato cyane, n'isaha itarageraga igitego cyandika, reka turebe nuko bagikura ku munota wa 23 bateretsemo igitego cyihuta cyane batunguranye, reka turebe MC Samuel urabona ko icyizere bafite bose ari uko bari kunganya rwose, ndabona impamvu icyizere bafite ari ukunganya. Atatu Byiringiro, Byiringiro arenga isera aragenda abasiga, Byiringiro aragenda afite icyemezo, Byiringiro abacenga, Byiringiro atatu ariko Byiringiro aragenda, Byiringiro atatu Gerard aragucenga, Gerard gerageza atatu yafata baro unomero 8 umupira wo mu Ubwisungane mu kwivuza ingenzi kuri buri wese, kuko mituweli utararembera mu rugo bose mituweli ni ingenzi kuri buri muturarwanda wese. Ubuyobozi bwacu buba bwaradutekerejeho bukavuga buti namwe mutabasha kwishyura vuba vuba mugomba kwishyura mu byiciro gake gake kugira ngo umuturarwanda wese atazigera arembera mu rugo. Tugaruka neza cyane mu kibuga MC Neymar nakuze mu izamu kubwo butumwa rwose agezeho aba baturarwanda, ugura mituweli arabayisanishije n'intsinzi cyane cyane cyane. Ugura mituweli rwose yisanishije n'intsinzi, ugura mituweli ntabwo izarengana mu rugo. Atatu reka turebe. 40. 20. Biragenda rwose. Umupira nuba uri imbere ukawushyikira uri muri 18, 18, shota mu izamu. Washote muri eni, washota muri eseni, ariko shota target mu izamu. Shota. Murabona kino kintu. Kiriya umupira wari uri mu byatsi byinshi bikagutega. Ahantu ugiye kujya ni heza, none hariya ni heza. Umupira tugunga imbere, turwanire iwabo aho kugira ngo turwanire iwacu. Ahubwo bo bicenga muri kiriya cyatsi ntibashoboye. Ntabwo wajya aba mbere ku mupira mu cyatsi, ntabwo wacenga. Umaze kugeramo wawususururamo. Urashota ukazamuka. Ufata umupira uwutanga, urajya gucenga bagahita baguriraho nk'inzuki. Nabyo nabibonye. Kandi nabibonye, ariko nabuze ikibazo. Bashaka Turajya kudegaja twe. Umva. Turajya kudegaja twe. Nawe ukanguke umenye ujye uwa mbere ku mupira. Umva byiringiro. Niba nagupasa ukire. Turiya yatashe pirimberi rwose, ateza umupira neza cyane, asaziye mu mwuga. Urabona ko na Gerard, ariko na Gerard kubera umuyobozi Gerard nawe amafaranga ati atatoreka tebe umupira. Reka turahana umupira, ndabona ariko barukanye, ndabona ari gari umusifuzi, ariko umupira warenze no kwegurwa n'abayobozi rwose bo mu nkengero z'umujyi. Atatoreka tebe, bakunzi ba BCM TV, BCM TV. Iyo niyo yanjye nyinshi, iyo niyo yanjye. Si wowe wenyine hano ngaha, na benshi bayimenye iyi match rwose. Ushaka kureba match yabahuje yarangiye ibitego ari 3-3, ushaka rwose wajya ushaka wagenda kuyireba kuri GCM TV, GCM TV. Wayikurikirana rwose neza cyane, ukareba utuntu tw'udukoto tuba twagiye tubera ku kibuga kuri GCM TV. Atatu barazamuka, barazamuka babiri, atatu rwose neza cyane. Kwishyura mituweli ku gihe waraririye, Bararire rwose, bati habayemo kurarira. Umusifuzi rwose ntabwo wamuterebuye, urabona ko ibyo Arabireba neza cyane. akoze igaragara amaso, ntabwo abanyamakuru twabibonaga. Cyane cyane. Rwose abanyamakuru natwe twabibonaga, GCM TV n'abayobozi beza cyane badushishikariza kugura mituweli. Mituweli niyibura rwose urabona isanishe n'intsinzi muri iki kibuga hano ngaha. Umuturage wumva ubutumwa butambuka utaragura mituweli, ugomba rwose kujya kwaka urugero. Atatse, reka turebe, atatse, reka turebe, aca ku mupira muremure, umupira w'ukuraho, atatse byiringiro, umupira nawo ukuraho, atatse muri mediyani, atatse byanze, turamunyabase rwose, turamunyabase, atatse. Ku bantu bifuza kureba ino match kuri YouTube, Umuntu arakora akabakaba. kuri GCM TV, ni ukwandika G.H.M TV, ugahita ukurikirana byose neza cyane. Kuraho baro, reka turebe aya imbere zamu, reka turebe bawukuraho neza cyane, ishoti, funga baro neza cyane, umunyeshuri cyane, tanga pase yo. Samuel, Samuel, tuende turebe, atatu bamwita Semba, Senga aragucenga, Senga aragukoza isoni, atatu umupira arawukora, ariko umusifuzi ahita asifura. Atatu guterwa, gusa igiye guterwa n'abayobozi bo mu nkengero z'umujyi. Atatu, ariko urabona ko abayobozi bose mu kibuga bariga. Bambaye bameze neza cyane, bafite igihaha, bafite igihaha rwose, ubona ko babikora neza cyane. Ababyeyi, abamama rwose, mituweli. Nugura mituweli yawe rwose ntabwo uzarembera mu nzu, ntabwo bishoboka ko uzarembera mu nzu rwose. Ugura mituweli ku gihe. Attention. Ariko byatemewe mwana we, attention mama ye, ndapfuye, ati ndapfuye, ndapfuye we, timuze abaganga bari hehe? Ategereza abaganga, banga kuza, banga kuza, bati ndapfuye, ndapfuye. Attention, turuka pasi kwa Gerard, Gerard, Gerard agenda, Gerard aturuka pasi dede, atatu Baramubura rwose, ahamagara mama ye. Atatu nomero 14 Samuel Ndemera. Mama baramubura, arahaguruka neza, ati ntabwo reka. Atatu imbere za, imbere za, imbere za, imbere za, atatu, atatu, atatu. Bosco, Bosco rwose nawe ni umuyobozi mwiza cyane Bosco. International Bosco, uriya rwose ayobora neza cyane. Atatu, ariko Byiringiro nawe rwose ni umuyobozi ubona mu kibuga. Byiringiro arasa. Abagira ngo Bagizeho akantu k'akaro. Abagira ngo abakinnyi be batinyemo gakeya bakanguke rwose nawe. Uyu mudefanseri uramubona ute? Uyu mudefanseri sa nomero rwose uramubona ute? Ukomeye cyane sa nomero rwose hariya. Ni abayobozi beza cyane nabo babizi. Atatu imbere zo. Attention! Anacheza vizuri sana. Ufite umwanya, gira ubutumwa ugeza ku baturage rwose, gira ubutumwa ugeza ku Urakoze cyane Muselemani, wowe ubutumwa nabagezaho hano abaturage mbamenyesha ko rwose mituweli byaratangiye rwose. Umwaka wa 2024 25 waratangiye. Tubashishikariza kwishyura mituweli rwose, kuko wishyura mituweli nturembera mu rugo, kandi iyo wishyuye kare utangira kwivuza kare. Genda ukora umuti. Ubona nuko mugiye mu kibuga. Ubuyobozi bw'umukuru w'igihugu wacu bw'umutora rwose tubashishikariza ko muzaba amaguru ndetse muri no Turebe iyo ugiyemo unyaruka. Yawe umunyarwanda yawe, ubu ndi hano rwose nanjye aka karita ndakicaranye neza cyane rwose. Ikiza kuza korea ofu vehicle kaza security Rwose abo ni bwo ubuyobozi bwiza buduteza imbere. Kagame Paul Abanyarwanda. Ntabwo ari sawa cyane uriya musaza rwose, nkasaga rwose turamwemera cyane, turamwemera cyane, turamwemera cyane. Uwo bigira, uwo bigira urwara igihugu cy'umutekano Imbere sha barenze iwacu, iwacu. Dore aserefa baramukururira inyuma. Ushyire hasi, shyira hasi urusubire. Shyira hasi, shyira hasi. Shyira hasi. Ariko si yure. Shyira hasi. Ni finali bamucekeye 94. Najo kocha, najo, najo, najo. Najo. Najo, najo, oma. Hagati aho ngaho, hagati hari. N'imitsutsu. Ariko bateraniye hano bagira ko mituweli rwose, mituweli ni ingenzi kuri buri muturarwanda wese. Mituweli iyo wayishyuye nturembera mu rugo, mituweli wayishyuye ubasha kugenda mu muhanda uri fiyeri rwose, wumva ntabwo ufite kuko nta kibazo uba ufitanye na leta. Ibyo uvuga byose rwose ntabwo nawe utarabaye umuturage hano ngaho uzi agaciro k'ubuzima icyo ari cyo, nawe utarabaye rwose. Bakunzi rero ba GSM TV, GSM iyo niyo yanjye yebwe rwose. Iyi match nanone uko twabivuze match yose mujye mubona kandi subscribe na share na comment. Attention, Gerard, Gerard, Gerard agucenga, Gerard ariye solution. Attention Gerard, Gerard bamwimba uburyo, Gerard umupira bawukuraho, ariko umuzamu arafata neza cyane. Atera agashoti k'abana rwose, kariya agashoti k'abana. Ariko hano ngaha hari umuyobozi nomero 7 bamwita nde? Yewe rwose izina ry'uriya mukinnyi w'umuyobozi nomero 7 ndabona afite ikibazo rwose. Nomero 7 bamwita nde nomero 7? Bakunzi ba GSMT, Jean akadomo Jean akadomo MT Janvier rwose, Janvier ndabona rwose afite ikibazo, ahamagaza abaganga rwose bakazashyigikira nyakubahwa Perezida Paul Kagame. Attention. Attention imbere zo umuzamu arawufata, bararangara abakinnyi b'abayobozi bo mu nkengero z'umujyi rwose bararangara umupira, umuzamu arawubatanga. Urabona ko akantu ko kumvikana rwose ku ikipe y'abayobozi bo mu nkengero z'umujyi kabuze kabisa, habuze umuntu ubayobora rwose ngo bumvikane neza. Atasiyo nomero 7 izamu cyane kuri cyane, ariko urabona ko afite akantu k'akabazo rwose, ntabwo akiri kwihuta nka mbere. Atasiyo bazamuka neza cyane abayobozi bo mu nkengero z'umujyi, atasiyo zamuka cyane kubona atasiyo ejo penalite. Naho yicaye gatoya. Urimo urabitura ubaha n'amazi. Mugende inyuma metero 50 muvuye ku izamu. Mufungure izamu. Mwegereye. Mwumve icyo Rubitira avuze. Ikintu Rubitira avuze nicyo mukurikiza. Arubitira icyo yavuze muba aricyo mugenderaho ntabwo. Mwebwe murangwa ko Arubitira. Oya. Arubitire wowe. Uw'igitambaro arayanga, Nyiri bwinjire pe. Arubitira icyo yavuze nta kindi nicyo ngicyo. Mukajyaho nukubeshya mwabikurikira kuri GCM TV byajyaga mu byisukiranya mubishaka rwose mwabira kuri GCM. Atasiyo none barizamukiye purasinge ku rwego rwo hejuru. Atasiyo reka turebe abanyamukino bo bakoze banze. Atasiyo baramu ayanga koko. Atasiyo bararenga umupira no kurengurwa rwose n'abayobozi bacu bo mu nkengero z'icyaro. Reka turebe bafundereje amatasiyo Gerard agiye Gerard imirazo hanze gato baratanga ibimenyetso atatu reka turebe ko atatu byanjye cyiza barasa cyane byanjye cyane baruha bamwitasha atatu Bosco ari kumupira mukura neza cyane atatu Airtel nomero 9 atatu barazamuka atatu Habyara barumvikana neza cyane. Reka turebe uyu nguyu uje mu wazanye amaraso bacaca imberezo mu mupira bawukura atatu nono contre-attaque macha indisura turamuvuduko ariko umupira bawukuye hanze umusifuzi abahabona. Twibutsa abanyarwanda ko mituweli rwose mituweli ni ingenzi rwose. Akantu ka mituweli buri muturarwanda wese utwumva, haba uzatureba kuri GCM TV, haba uza uri hano ku kibuga, tumushishikariza rwose ko akantu ka mituweli, kugira mituweli ubwisungane mu kwivuza ni ingenzi kuri buri muturarwanda wese, kuko ubuyobozi bwacu bukuru buba bwaraturebeye kure buti umunyarwanda ashobora kurwara akivuza kuri menshi, ariko iyo habayeho ubwisungane mu kwivuza rwose umunyarwanda yivuza kuri makeya, kandi niyo yaba yivuza ibikomeye cyane ashobora kwivuza kuri makeya kubera mituweli. Mituweli rero urumva ko FC Neymar, urumva ko mituweli ni ingenzi kuri buri muturarwanda wese. Turashishikariza abantu benshi rwose nabo ntabwo icyo gikorwa rwose kirageze cyose rwose cyo kugura mituweli. Uzagura mituweli ntazarengera iwe mu rugo. Ni ukubishyiraho rwose n'abayobozi bacu hano ngaha rwose babishyiraho utajyaho ni amabeshyo rwose. Mituweli wayiguze ntabwo warembera mu rugo rwose, ntabwo reka. Atatu rero tugaruka mu kibuga tubutse ko rwose abayobozi bo mu mujyi rwose kuzamuka bakajya ku kindi cyiciro bigoye cyane rwose mu gihe muri iki kibuga. Atatu aya reka turebe bakunzi rero abafana bitabiriye ubwitabire bwayo ndabona buri hejuru cyane. Ndabona rwose abaturage ba hano mu mukino bafatanyije nabo mu nkengero z'icyaro. Atatu barazamuka pasi nomero 6 ndebera nomero 8 bamwitaga Diyarya Dadi Dadara gukubita rombe Dadara gucenga Byanjo Dadi Byanjo Habyara ndi ku kazi. Atatu Giringiro yegenda yongoga mu kibuga atabara hejuru. Atatu nomero 4 ninde atatu Gerard atatu baga gusifura umusifuzi Sanza atatu umupira nomero 9 Dadi umupira arawurekura akomeza imbere Bosco cheza vizuri. Sana. Atatu comoka pasi neza cyane kwa Gerard atatu umupira neza cyane umuzamu arawufata. Atatu umupira ni ukurenguka n'abayobozi b'umujyi bawurenguye bashakisha atatu, ariko nk'abagiye gusubiza ijambo MC Samwari. Urakoze neza cyane MC Neymar. Aya tugaruka waja wa NPS. Waja wa NP, ikibuga kimeze neza cyane nubwo kiri mu bwatsi bukuze. Reka turebe ishoti batereka hejuru, reka turebe kurekera baro neza cyane, tanga pasi sanama ishoti, reka turebe cyerekezo zamuka tereka Ubwatsi nabwo bufite 30 kuzamura. Ubwatsi nabwo bufite imyaka 30 kuzamura. Ubwatsi bwose burasa naho nabwo bukuze. Burya ino make ari abakuze, ari abakuze. Ubwatsi nabwo bwabimenye buti natwe tugomba gukura. Gifateho gato Iki nicyo cyiza cyo kugira abayobozi beza rwose n'igihugu kirimo amahoro. Ubwatsi nibyo bigaragara, ariko sa urabibona ko kugira abayobozi beza bashimisha abaturage babo ni byiza cyane. Oya, niyo inisiyative yafashwe muri iki gihugu cy'u Rwanda rwose, niyo inisiyative yafashwe ko umunyarwanda ku isonga, kwishima rwose ni ingenzi kuri buri muntu wese, niyo mpamvu nabo babigize priorite. Rwose icyo ni ikimenyetso cy'abayobozi beza. Atatu pasi neza cyane bita Jacques. Korambara neza cyane arafata ibyaje kudu petero bya kabisa, kudu petero bya kabisa, anacheza neza cyane. Reka turebe turije, reka turebe chance ni mubi cyane, cenga passe exterieur, reka turebe bararayitegereza ariko irarenga, baro irarenga, arawutegereza rwose ariko birangira uretse umupira no kurengurwa n'abayobozi bo mu nkengero z'umujyi. Abayobozi bo mu nkengero z'umujyi rwose bagiye kurengura. Se ni umujyi wa tubibutsa ko rwose umujyi ni uwa umujyi rwose ni tubibutsa ko rwose uyu mukino bashishikariza kugura mituweli banyarwanda banyarwandakazi, tubibutsa ko mugomba kugura mituweli, tubibutsa urubyiruko rurengeje imyaka 16 kuzamura mugomba kujya kwifotoza rwose, namwe mukazitabira amatora azaba mu kwa 7. Atatse reka turebe byanco barabyigana byanco byinjira kuranguza umupira. Atatse basubizamo, atatse byanco habyara rwose umupira uteye ubwoba. Atatse Nsenga na 27 aragucenga neza nabi, Nsenga aragucenga niyane, aragusega atatse mega pase emisere arazamuka, atatse aramugonga neza cyane, ariko umuyobozi w'umuryango amukorera ikosa rwose. Atatse pasi kwivana bwango, atatse turuka pasi neza cyane, atatse byanco atatse ashoti umupira awutera hanze. Uriya bamwita Yves rwose. TV yanyu rwose, kandi subscribe, share and comment, biba bimeze neza cyane kubikurikirana, nta kintu byatwara nyiri iyo program. Reka turebe bazamuka neza cyane, chance ni mubi cyane, bamwatakishije babiri bati twakubonye wowe uri mubi cyane, tugomba kukwataka neza cyane. Reka turebe barongeye kurengurwa n'abayobozi bo mu nkengero abo mu mujyi, abayobozi bo mu mujyi barengura baro neza cyane. Reka turebe rekipera cenga gundagurana barangwa bose rwose batene kofura y'abayobozi b'umujyi igiye guterwa na Yves International nomero 5, ni mubi cyane uyu nguyu arazitera zikijyanamo, bati ati rwose njyewe ndaje nkora mu mitana n'ibwera batanazi, bamwita Yves International ni mubi cyane, yirinjira ati nanjye reka turebe baba we squat, reka turebe ati noruje baracyanga Oruje byagaragaraga noruje baracyanga rwose, igitego baracyanga, yarateretsemo neza cyane, tera kofora neza Yves, bona neza abakinnyi be, atereka ku mutwe arawosha, undi amukubita agapase ku mutwe, neza ati waraririye, bati waraririye rwose, bati. Waraririye 24 2025 bwo ubwisungane mu kwivuza. Bose tubashishikariza kwishyura mituweli ku gihe, kuko iyo wishyura mituweli ku gihe nturembera mu rugo, ndetse niyo warwaye rwose wivuza ku gihe, ukabona ubufasha ku gihe, ku buryo ubuzima bwawe waba neza cyane. Ibibuga byose Samuel biragaragara, kuko abakinnyi gukina match rwose agace umunsi umwe bagakina indi match, urumva ni akazi katoroshye. Abayobozi bacu ariko ntabwo bananirwa gukora inshingano zabo. Reka turebe Byiringiro. Rwose. Byiringiro atatu, Gerard baramukura, ariko umusifuzi arasanga. Reka turebe, afite umupira muremure, ashaka nomero 8 Dati arazamuka, toroka pase, atatu, Cyanjo, atatu arazamuka neza cyane, yuko bamucaza amangwe, ari kujya kuri ibumoso, atatu Dati ari kubona ko uyu muyobozi rwose afite experience mu bijyanye n'umupira w'amaguru. Abizobereyemo cyane rwose. Atarabona nomero 18 ndera ninde? Nomero 18 Arsenal. Gonga n'umutwe, atatu, Byiringiro Gerard, umupira Gerard, Byiringiro atereka pasi imbere za atatu, Bosco yakurikiye, ariko umuzamu arayimutanga, umuzamu ahita neza umupira wo kunagwa n'abayobozi bo mu Ishoti tereka kuri nimero 6, nimero 6 ni mubi cyane, fotora menshi, acenga rumwe, babiri, pase, reka turebe, irasimbuka, ya nomero 7 wa Pera Squad, reka turebe, tereka ku mutwe neza cyane, tereka ku mutwe, reka turebe, ishoti, Gerard ifunga baro, yanga guhagarara neza cyane, reka turebe, arazamuka Gerard, pase, reka turebe ku ruhande rw'ibyo bati waraririye. Umusifuzi ntabwo yibeshe, nubwo hano ngaha mbona rwose ikibuga cyacuritswe rwose. Atatu, reka turebe kope y'abayobozi bo mu mujyi, ukaba ugiye guterwa na nomero sawa, ndebera nomero atatu, yacometse pasi, atatu, Dadi rwose, umukinnyi n'uyu ni international Dadi, ni umuyobozi, biranagaragara rwose. Atatu, bakunda gutaza amango, wenda yakegura rwose, atatu bazamuka, umuyobozi atatu, ariko abafana ndabona rwose abafana bari kugenda. Reka turebe tena, akaba arigiye gutera umupira. Reka turebe Habyara, ndabona ugiye kwinjira, Habyara udegaje imbere, ashakisha atatu. Reka turebe imbere cyenda, atatu, fatura cyane ku musifuzi, ahita sifura, umusifuzi ahita sifura neza cyane. Yohereza ijambo MC Samwar wageza iyi match. Urakoze cyane, MC Nebali. Hano match yabuze gica rwose, babuze gica, bari bashose. Umusifuzi ati: "Gihe hano ndi Imana mu kibuga, mu mbeshe hano yakandi gukorera baro irarega." Reka turebe, reka turebe abayobozi b'umujyi bagiye kurengura baro. Urabona kano gakwafe nomero 8 rwose yateretse mu mutwe, ndabona wajyanye nk'umukasi cyangwa gitari. Urandebera kano gakwafe ukuntu ari international, bamwita rwose, bamwita. Okay, nomero 8, cenga, fotora, pasi, ishoti, kuraho n'umutwe, reka turebe. Ariko ngo wari ugiye mu kibuga kabiri. Reka turebe, tereka ku kaguru, reka turebe, terekaho neza cyane Habyarimana, reka turebe, terekaho n'umutwe, rekipera neza cyane, reka turebe Bosco, ishoti, bahagarara neza cyane byatwe, baro irarenga. Impamvu ubona nuko abayobozi rwose mu nkengero z'umujyi bohereje akazi ubu ngubu kugeza ubu aka kanya, ubu batsinze rwose mwaka kanya kugeza ubu aka kanya. Urabona ko rwose kugeza ubu aka kanya atatu arazamuka, aramusiga atatu, areka imbere za bacomeka pase, Gerard arirukanka, ari ku mupira bawutereka muri corner kick. Marcage! Gardien! Urabarusha kimwe. Arbitre yarangiye iminota yarangiye. Wayibonye? Arbitre iminota yarangiye. Yarangiye iminota. N'ubu umunyezamu ugarure muri penaliti. Uwo mutipe uri inyuma yawe cyangwa se uwo mutipe. Aho. Sawa buratwagiye. Twagiye buriya. Uzacaesha. Hari igihe ubu bari gukora ntacyo hari yazamutse. Yego ntabwo arabakata nubwo yambaye ibirenge. Kubita nabo kasha. Randura. Twatangiye dutinzeho gake, twatangiye dutinzeho gato, bagiye kurya ku munota wa nyuma hano. Mirongo ingahe wenda ngenda reba nko ku munota wa 90 na kangahe hafi aho ngaho. Reka turebe arawubambura atatse umupira wawutereka muri kona. Ariko kano kantu MC Neymar ako kantu urakabona ute rwose kaciye mu maso urananisawa rwose. Umupira ugera hejuru. Rwose reka Ikipe itsinda indi ni iyihe? Noneho amarushanwa ageze ku rwego rw'akagari. Aba akagari ka Nyanza kazahura n'akagari ka Gahondo ku wa kabiri saa 8 ku kibuga cyo mu Gatundu. Bazabanza bamace abagore b'akagari ka Nyanza, ariko n'abayobozi bari mu nzego z'ubuyobozi bazahura n'abari mu nzego z'ubuyobozi ba Gahondo. Niyo maci izabanza, hanyuma hakurikireho iy'abagabo, yo ni mu nzego z'akagari n'abari mu nzego z'akagari, mu nzego z'ubuyobozi. Ubwo rero mwese muratumiwe, ni karibu, muzaze dutsinde Gahondo. Murakoze rero, nimugoroba mwiza. Tubamenyesha ko rwose izi mace muzakomeza kuzikurikirana kuri GCM TV, kwandika GM and GHM TV kugira ngo muyikurikirane live. Natwe turahabaye nk'abakomateteri banyu, turahabaye rwose. Akantu k'amazi abayobozi barabizi bazakatugezaho, tuzayicacangwa neza cyane. Tubashimira mwese mwiteguye kudukurikira ndetse n'abitabiriye, murakoze cyane, Imana ibarinde. Amazina yanjye ni Leon Fidel, nkaba nakinnye muri uyu mukino ndi kapiteni w'imidugudu twavuga yuko iherereye mu gice cy'umujyi. Muri match yaduhuje n'indi midugudu yo mu kagari ka Nyanza, iherereye mu kagari ka Nyanza ariko yo isa nk'iri mu nkengero z'umujyi, ariko nayo iri mu mujyi. Mu by'ukuri rero uyu mukino intego yawo, twari turi mu bukangurambaga bwo gukangurira cyangwa kwigisha abaturage zimwe muri gahunda za leta, ariko cyane cyane twibandaga ku bwisungane mu kwivuza, aribwo mituweli, aho twakanguriye abaje gufana cyangwa abaje kureba iyi match kwishyura mituweli y'uyu mwaka tugiye gutangira. Mu by'ukuri rero, nk'uko mubibona, uyu ni umukino wateguwe n'inzego z'ibanze, cyane cyane twavuga nk'umurenge, aho noneho nk'umurenge wadufashije kubona ikibuga n'ibindi bikoresho twari dukeneye. Noneho tukaba turimo no gushimira na GCM TV yagerageje kuza kuba yafata amashusho ndetse na videwo kugira ngo Abanyarwanda muri rusange bazabone iki gikorwa cyiza umurenge wacu cyangwa akagari kacu kakoze, kateguye ko gukora ubukangurambaga. Buriya rero gahunda za leta birashoboka ko zishobora kugezwa mu baturage binyuze no mu mukino, akaba ariyo mpamvu rero akagari kacu kateguye umukino nk'uyu nguyu uhuza imidugudu. Rero ubutumwa nyamukuru bwari burimo ni mu rwego rwo kunyuza, rwo gukomeza gukangurira abaturage kwishyura mituweli no kwitabira gahunda za leta. Rero nsoza, ndashimira abakinnyi bagenzi banjye, ubuyobozi bw'inzego z'ibanze, ubuyobozi bw'akagari n'ubw'umurenge bwatubaye hafi, bwadufashije kugira ngo kino gikorwa kigende neza cyangwa ino match igende neza. Noneho tukanashima cyane byimazeyo GCM TV yagerageje gufata amashusho no kuba iri buze kwereka abandi Banyarwanda ko bishoboka ko ubukangurambaga bwa gahunda za leta bwanyura mu mikino nk'iyi ngiyi twagiye igenda ihuza abaturage, kugira ngo noneho twunge ubumwe, kugira ngo dufatanye, bigaragare yuko buri kimwe cyose binyuze mu mikino cyabasha gutera imbere. Murakoze. Charlotte Musabeyezu, ndi umuyobozi w'umudugudu wa Gishike mu kagari ka Nyanza, nkaba na coordinateur w'abayobozi wa ba midugudu mu kagari ka Nyanza. Aha twahuye turi amakipe abiri, site y'icyaro Gatunguru, Gishenyarunya na Rubona, Bunyeshwa na Gatare na Kivumu, duhura n'imidugudu y'umujyi Kavumu, Mugonzi, Nyanza, Kigarama, Gakenyere A na B. Aho twahuye ku wa kabiri ushize tubatsinda ibitego 3-2. Uyu munsi twakinnye retour. Nashimira ubuyobozi bw'umurenge cyangwa se n'abandi bafatanyije mu buyobozi bw'umurenge bategura aya makipe, hanyuma nkanatanga icyifuzo cy'uko banapanga nanone andi makipe y'urubyiruko, twongera tugahura tukareba ko abasore bacu nabo bazi gukina nk'uko abasaza babizi. Ariko icyo mbona tubarusha, abanyamujyi barya ruzungu, twe tukirira kinyarwanda. Nshimira GMTV yahabaye kugira ngo idufashe kwerekana uyu mupira. Umuntu ufite megabyte ndahamya neza ko awukurikirana mu kanya gatoya kuri YouTube. Murakoze, mugire umugoroba. Match yagenze neza, ariko ikitagenze neza arbitrage. Biragaragara ko umusifuzi atazi gusifura, ntaramenya amategeko yo mu kibuga. Nibyo bashoboye, kandi umupira washimishije abaturage. Harya tubwiye ko witwa nde? Nduwimye Jean Claude. Ongera ijwi. Nkunduwimye Jean Claude. Okay. Murakoze. Na mbere ndabanza gushimira GCM TV iba yafashe umwanya wayo ikaza kugaragaza uyu mukino, iwereka n'abandi baturage bataje kureba iyi match. Mu by'ukuri turashimira ubuyobozi buba bwateguye iki gikorwa. Iki gikorwa ni cyiza cyane, guhuza abaturage mu rwego rwo gukangurira abaturage gahunda za leta, harimo ubwisungane mu kwivuza. Ikindi, leta iri gukangurira abana bageze igihe cyo gufata irangamuntu, abifotoje amarangamuntu yabo yarabonetse ku kagari, bagomba kwitabira bakajya kuyafata kugira ngo bazitabire igikorwa cy'amatora nta kibatega. So navuze ibintu byinshi rero, bagenzi banjye babivuze. Iyi ni gahunda nziza leta iri gukomeza kudushishikariza gukora, kandi natwe turabyishimiye. Umukino wagenze neza, habayeho gutsindagurana. Uyu munsi ntabwo bigenze neza, ariko wenda ubutaha tuzakomeza kwitwara neza. Murakoze. Nkaba mu kagari ishinzwe ba mutekano, ndetse nkaba ashinzwe mu muryango wa FPR Inkotanyi, nkaba ndi muri komisiyo ya discipline, ndetse nkaba nshinzwe n'iyi mikino mu rwego rw'akagari. Ndabanza gushimira umurenge wa Busasamana uburyo wateguye amarushanwa, bagafata imidugudu ikikije umujyi wa Nyanza, ndetse mu rwego rw'akagari bagafata n'imidugudu iri hano mu mujyi igahura n'abari ku nkengero z'umujyi wa Nyanza. Muri makeya rero, ndashimira cyane abakinnyi b'ikipe y'imidugudu ikikije uyu mujyi, kuko ari kuri aller na retour ibitego ari bya bindi, ni bita hepfo y'umujyi aribo bakomeye kurenza abo mu mujyi. Abo mu mujyi rero ubwo rero ubutaha nabo bazitoze neza tubafashe. Aho tugeze rero uyu munsi, tugeze ku rwego rw'akagari, ndetse iyi mikino iteguwe mu rwego rw'abayobozi, ntabwo ari urwego rwa rusange harimo n'urubyiruko, ariko keretse ko n'iby'urubyiruko turi kubitegura bizaza bikurikiraho. Ku wa kabiri nibwo tuzahura n'akagari ka Gahondo ku kibuga cya Gatunguru, kandi tukazahura turi nk'abayobozi. Ngewe rero impamvu uyu munsi nabonetse, nari mfite imvune yo navunikiyemo ku wa kabiri, ariko nkaba ndi umuyobozi umwe muri iyi kipe yatsinze, kuko nyirango njya mu makipe atsindwa, ba mu makipe atsinda. Muri makeya rero ndashimira GSM TV ikora ibi bintu, kuko aba bantu iyo batubonye hirya no hino bahita babona ko amakipe yacu ari mu iterambere, ari ku ikoranabuhanga nk'iry'u Rwanda rigezeho. Ndabashimira cyane, tuzajya tubamamariza ibintu bikorwa byanyu, ndetse n'abatubona turaza kubaha umurongo bareberaho kugira ngo barebe iyi mikino iri kubera ahangaha kuri GSM TV. Niho ucatinga kuri YouTube ukahita ubona ibi biri kubera hano i Nyanza. Mu midugudu yose igize umurenge wa Busasamana, usanga akagari ka Nyanza ariko kari kuri YouTube. Ndabashimira cyane rero, Imana ibahe umugisha, kandi ibikorwa byanyu bikomeza byaguke. Natwe tuzajya tubaha ama interview kugira ngo abantu bose babone channel yanyu ikomeze itere imbere. Murakoze cyane.